mu bikorwa bigize imyigaragambyo ntabwo kwambara umwenda bigize imyigaragambyo. Kwambara umwenda ni nk'uko wakwambara umwenda se ubuse ko hari imyenda ibiho na siroga ya politiki za leta. Irahari n'umuyobozi bitewe ni nateme igezweho, bitewe na ministeri runaka, bitewe n'ikigo runaka, na nateme ngaruka mwaka bafite bandika ku mipira. Tuvuge se ko iyo bimeze gutyo leta ibana ikoze imyigaragambyo. Ntabwo bisobanutse niba ruko baba banabyumva byaba birimo urujijo, kuko kwambara umwenda wanditseho amagambo runaka ntabwo bigize imyigaragambyo. Mu masaha ya mu gitondo cyo kuri wa kane nibwo abaturage batandukanye bagera kuri 27 bareze Umujyi wa Kigali bigendanye n'umutungo wabo bavuga ko wangijwe aho bari batuye mu Kagari ka Nyarutarama mu Murenge wa Remera mu Karere ka Gasabo mu Mujyi wa Kigali, aho benshi bakunda kwita muri Bannyahe. Bagiye kuburana n'Umujyi wa Kigali ku rukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge, baburega nyine kuba warabangirije umutungo nkana ndetse ntubahe ingurane ikwiye nk'uko biteganywa n'amategeko. Bamwe muri aba ariko ntabwo babashije kuburana kubera yuko bahise batabwa muri yombi. Abatawe muri yombi, amakuru twahawe n'abaturage avuga ko bazize yuko bari bambaye imyenda yanditseho ngo kangondo ya mbere, kangondo ya kabiri na kibiraro ya mbere, dukeneye ubutabera. Abaturage bavuga yuko batawe muri yombi bashinjwa imyigaragambyo kandi ngo ntabwo bafatiwe ahantu hamwe ku buryo uwari wambaye umwenda wese ho yarari agana ku rukiko yaje guhita atabwa muri yombi. Twagerageje kuvugana n'inzego z'umutekano, haba polisi y'u Rwanda ndetse n'urwego rw'ubugenzacyaha ribu, ariko ntabwo twabashije kubabona ku murongo wa telefone ngo dusobanurire ibyaha mu by'ukuri bashinjwa ndetse nuko babikoze. Uyu yitwa Ihora Habona Jean de Dieu ni umwe muri aba batawe muri yombi, kuko yari yambaye umupira wanditseho yuko kangondo ya mbere, kangondo ya kabiri ndetse na kibiraro bakeneye ubutabera. Ahangaha ni mu kiganiro twagiranye mu minsi ishize, aho yasobanuraga ikibazo afitanye n'Umujyi wa Kigali ndetse n'impamvu yafashe icyemezo cyo kurega Umujyi wa Kigali. Mwumva uko yasobanuye iby'ikibazo cye ndetse n'umutungo avuga ko yangirijwe n'Umujyi wa Kigali. Nitwa Ihora Habona Jean de Dieu, nkaba narereze Umujyi wa Kigali ku mpamvu z'akarengane. Ikibazo cyacu ni ikibazo kimaze kumenyerwa cyane, cyatangiye 2017 ubwo dukomeza kwandika amabaro agiye atandukanye twandikira inzego dushaka ko ziturenganura, ku buryo kugeza ku itariki 19 z'ukwezi kwa gatatu 2020 aho kugira ngo bakemure ikibazo baraje basenya umutungo wanjye batampaye ingurane. Ubu rero ndi hano ndega Umujyi wa Kigali bwo kunsenyera by'urugomo, ndahawe ingurane ikwiye. Ubundi ingurane bari bigeze bakubarira, wenda batubwira uko byagenze mbere y'uko bagusenyera. Uko byagenze ni ukuvuga ngo muri 2017 mu kwezi kwa cyenda ku itariki 26 nibwo twatangiye gukoreshwa inama zitandukanye n'abayobozi batandukanye, batubwira ko imidugudu yacu, ubwo ni umudugudu wa kangondo ya mbere, kangondo ya kabiri na kibiraro ya mbere, ko hagiye gukorerwa ibikorwa by'inyungu rusange. Ubwo turabyemera, batubwira ko bagomba kutubarira imitungo yacu bakayiha agaciro, ariko aho kugira ngo baduhe agaciro k'umutungo mufite. Wenda bari bakubariye agaciro kangana gute? Njyewe ubundi iyo bubahiriza amategeko bagomba kumpa agaciro k'amafaranga angana na miliyoni 39 hafi na 900 ni miliyoni 40 zibura 25. Ayo niyo mafaranga bagombaga kumpa, ariko kubera ko igihe cyarenze ubu uyu munsi. Icyo giteganywa ni ikihe? Ubundi hateganywa ko umutungo iyo habaye igenagaciro ku mitungo y'abaturage ku mpamvu z'inyungu rusange, ubundi igihe inama yemeza uwo mushinga yateranye ntabwo bigomba kurenga nibura iminsi 120 kugira ngo uwabariwe abe yahawe ingurane yimuke. None twebwe rero hagiye gushira imyaka 4. So ntiwahawe ingurane nyuma yaho nziko nigera gaciro rigenda rihinduka bitewe n'ibihagaze n'ubwifaranga rihagaze, nyuma ubwo byakugendekeye gute? Mbo nyuma ko byagenze byo ni birebire cyane, kuvuga ngo aho kugira ngo bampe ingurane iyo nyine bari barambariye baraje barasenya umutungo wanjye wose barawusenya, njya gukodesha undimo ndakodesha
ubwo rero icyo iri mu mpamvu yatumye ndega umujyi wa Kigali kuko wampohoteye ukica amategeko nkana ukansenyera utampaye ingurane muri make wakoze iby'urugomo ubwo rero uyu munsi ndimo ndabarega cyane cyane ko imyaka ine nta nubwo umutungo agaciro k'umutungo 2017 2021 agaciro umutungo wawe ugifite kagaciro ko muri 2017 wenda nka igena gaciro uheruka nyuma ringana kangana gute igena gaciro mperuka nyuma rifite miliyoni 68,000,000 n'ibihumbi 122 n'amafaranga 27 nubwo ngo uyu munsi nijye agena gaciro ndi gusaba umujyi wa Kigali ko ugomba kumpereza jando di uraduha wenda ishusho yuko umutungo wawe wari umeze uravuga ati baransenyeye se izari inzu zingahe kugira ngo wenda tuze kubaza ikindi kibazo umaze kumva ishusho yabyo uko byifashe biragoye kubera ko iyo ndimo ndabivuga ngira ikininga cyane njyewe nari mfite imiryango 9 irimo abapangayi nari mfite n'inzu nini cyane nabagamo ndetse nigeze mbwira umunyamakuru nambwira ngo iwanjye uwashaka yahabaza General Mubaraka Muganga kuko yageze mu rugo n'uyu meya w'umujyi Rubingisa nawe yageze mu rugo icyo gihe barimo bashaka inzu nini zirengeje ibyumba 2 na salo bageze mu rugo basanga njyewe iyo ndimo ifite ibyumba 7 na salo 2 ariko kubera ubunini bwayo nari narayiciyemo 2 ngemba mu byumba 5 na salo n'ibaraza mfite n'ibikoni n'amadushe inyuma na toilette bahageze General Mubaraka Muganga we yaransabye ngo nakwemera akinjira mu byumba ndambwira ati nta kibazo ninjiza mu byumba arabireba ubwa baravuga ngo biragaragara yuko iyi nzu kuko ari inzu y'umuryango izo nzu zose rero uko nzikubwiye izo z'abapangayi imiryango 9 niyo nabagamo byose barabisenye ntangurane nimwe ntangurane bampaye wenda ubwo nubundi navuga ngo nta kandi kiribanga byagiye hanze nk'amafaranga wabikodesha abo abapangayi uretse uvuye mu banyamyo babagamo ariko abapangayi babagamo mazo yawe amafaranga yose amwe baguhaga yangana gute ku kwezi buri kwezi nakoraga 240,000 mu bapangayi gusa nubwo uyu Jean de Dieu hamwe n'abagenzi batawe muri yombi ntabwo byabujije abandi kugera ku rukiko ndetse no kugera imbere y'umucamanza bakumva icyo ababwira ku ikubitiro umucamanza yasabye impande zombi ni ukuvuga umujyi wa Kigali ndetse n'abaturage ba Kangombe ya mbere Kangombe ya kabiri na Kibiraro yuko bakumvikana kugira ngo niharamuka ubwumvikane budakunze bazaba aribwo bagana inzira y'amategeko twaganiriye n'ubunganira mu mategeko asobanura iby'umuhango wabaye uyu munsi ndetse n'icy'amategeko abiteganyaho ariko kandi yanasobanuye ibijyanye n'uko abo yunganira baje gutabwa muri yombi akurikije ingingo zitandukanye z'amategeko asobanura yuko niba uko nawe yabyumvise babivuga ariko byagenze icyabaye kitaba ari imyigaragambyo ndetse ko biba ari imyigaragambyo na leta nayo yabijya yigaragambye reka mwumve ikiganiro twagiranye n'uyu munyamategeko twavuga yuko uyu munsi ugenze neza kuko nubwo twareze nunganiraga abakiriya banjye 16 hagarara n'abandi 7 kuyiru uyu munsi twaje tuje tuzi ko tuje kuburana ariko nubwo tutaburanye mbere yuko baburanisha hari imihango ijyanye no kumvikana no kunga cyangwa guhuza igomba kubanza ikagaragarizwa ababuranyi kugira ngo urubanza ruze kubaho cyangwa se icibwa ry'urubanza mu mizi rize kubaho ariko inzira zose z'ubwunzi cyangwa se ubuhuza byananiranye ibibaye uyu munsi rero ni ibishyira mu bikorwa gahunda ya leta cya politike y'igihugu cyacu ijyanye n'ubutabera kwimakaza ubutabera bwunga bishatse kuvuga ko urubanza rwakagombye kubaho ari uko ubwo bwunzi cyangwa ubwo buhuza bwananiranye ibyo rero bibaye uyu munsi kuba tutaburanye tukaba tugiye muri procedure y'ubuhuza nge nabishimye ku mpamvu z'uko ari byo bifite inyungu kubo nunganiraga no kubo nahagariraga inyungu ni izihe twavuga ikintu cya mbere
nta kiza nk'ubwumvikane. Leta niba ifite gahunda yo kwimakaza ubutabera bwunga, nibwo buryo bwiza bwo gukemura ibibazo ku mpamvu z'uko iyo urubanza rubaye rusigarara rushyamiranyije abari ababuranye. Ariko iyo abantu ubwabo aribo bicaye bakiga ku bibazo byabo, buri muntu wese akareba ikimubereye, nibyo bisigarana bisigasira imibanire hagati y'abantu, hagati ya leta ubwayo. Ubwo mwumvikanye iki umuncamake? Ubu uyu munsi twumvikanye yuko kwa uyu munsi twabanje kusanaho twubaka raporo, twibwirana imyirondoro, ibintu byose twabyibwiranye ku buryo ki haba ku ruhande rurega umwirondoro warwo urazwi, haba no ku ruhande ruregwa umwirondoro warwo urazi. Uyu munsi cyo dutahanye, dutahanye yuko twagenda tugategura icyo twita obusiyo na alternative, mbese tukitegura icyo twita intwaro z'ubwumvikane, ku buryo ki tugenda tukavuga ati nubwo icyo dushaka ari iki ariko tutagihawe twakwemera ikindi kihe. Mu yandi magambo, baduhaye itariki ya 13 kariho twahura hanga hasambiri kugira ngo noneho twinjire mu buhuza nyabwo bwumvikanweho. Mu waburanye batubwiye uhagarariye abakiriya bawe, hari amakuru avuga yuko mbere yuko urubanza ruba cyangwa se niyo mihango yose iba, hari abatawe muri yombi kugeza uyu munsi kugeza aya masaha bafunze. Ibyo byagenze gute, bihuriye he? Ntabwo mbihagazeho neza kuko genda umunyamategeko mba ngomba kuvuga ibintu mfite ibimenyetso, ariko nubwo ibimenyetso bitaba bihari wenda hari amakuru nahawe. Ikintu kigaragara, bigaragara neza yuko hari mipira yakozwe. Mipira yo kwambara? Yo kwambara. Iyo mipira rero numva ngo bayambaye, ariko se nubwo wayambara, kwambara umupira wanditswe ama t-shirt. Kwambara umupira, ese ubwabyo bigize icyaha? Ntabwo ndi kubasha kubishyikira neza, ariko ndaza kureba uburyo kimbikurikirana, ariko ntabwo mbisobanukiwe neza impamvu nyamukuru yaba yatumye batabwa muri yombi. Gusa icyo nemera cyo ntabwo ari impamvu z'urubanza, kuko cyane yuko mu batawe muri yombi harimo bitashika amajando di si ubwa mbere yaraje kuburana. Bishatse kuvuga yuko ibyabaye nawe yari umukiriya wanjye. Ibyabaye ntabwo ari uburyo bwo kugira ngo barogoye inzira z'ubutabera, buriya hari ukundi bimeze nanjye ntarasobanukirwa ku buryo ki nabaha amakuru yizewe. Ariko se nkurikije amakuru nahawe n'abaturage ngo bari bambaye imipira ivuga ko abaturage ba Kangondo ya mbere, Kangondo ya kabiri na Kibiraro turashaka ubutabera, ibyo ubwabyo byari biri ku matishat yabo, ngira ngo ntabwo bigize imyigaragambyo. Ariko abaturage bavuga yuko ngo icyo bafungiwe bavuze ko iyo myenda bambaye ari ukwigaragambya. Oya, kwigaragambya ntabwo kwigaragambya icyo bita greve. Greve ifite ibikorwa biyikoze. Greve mu bikorwa biyikoze haba hari ikintu utishimiye. Niba ariyo siroga yabo, tuvuge nk'urugero, niba ari cyo bakeneye, ese hari uwo cyahungabanyije? Ese bigeze bajya mu muhanda bateza akaduruvayo? Ese bigeze bafata inzu? Kuko mu magereve tujya tubibonane no mu Bufaransa ejo bundi byabayeho, n'ejo bundi muri Amerika byabayeho, yewe hari n'abakozi ba leta n'abasenateri n'abadepite bahungabanyijwe n'iyo myigaragambyo. Ni ukuvuga rero ngo mu bikorwa bigize imyigaragambyo ntabwo kwambara umwenda bigize imyigaragambyo. Kwambara umwenda ni nk'uko wakwambara umwenda se ubuse ko hari imyenda ibiho na siroga ya politiki za leta. Irahari n'umuyobozi bitewe na teme igezweho, bitewe na ministeri runaka, bitewe n'ikigo runaka, na teme
ngaruka mwaka bafite bandika ku mipira tuvuge se ko yo bimeze gutyo leta ibana ikoze imyigaragambyo ntabwo bisobanutse niba ruko baba banabyumva byaba biri mu rujijo kuko kwambara umwenda wanditse amagambo runaka ntabwo bigize imyigaragambyo ugiye gukora iki kuko nabakiriya bawe ugiye gukora ngo amategeko mpanabyaha agomba gukoreshwa uko ari ibigize imyigaragambyo yakagombye kuba isobanutse ubwo nibyagaragara neza yuko mu mategeko y'u Rwanda kwambara umupira wanditseho amagambo runaka bigize icyaha cy'imyigaragambyo ubwo twabireba tukagira icyo tubivugaho ariko kugeza aka kanya amategeko y'u Rwanda cyane cyane ku ngingo ya kane yitegeko rishyiraho ibyaha n'ibihano rigateganya n'ibihano muri rusange icyo twita code pénal général ntabwo yemerera umuntu wari wo wose ukoresha amategeko atandukira ni ukuvuga ngo nituza ibi niturebye mu gisobano cy'imyigaragambyo mu mategeko y'u Rwanda ntabwo twasanga kwambara umwenda wanditseho amagambo runaka bigize imyigaragambyo nkuko nabivuze bitabaye ibyo leta umwaka ku wundi bifite uburyo ibifite impuzangano zanditseho n'amagambo runaka bitewe na teme na orientation y'igihugu ifite ako kanya bimeze gutyo leta nayo ubwayo yakagombye kuba nayo iri kwishyira noneho muri miriye izagituma igwa mu cyaha umunsi ku munsi umwaka ku mwaka kuko ntabwo ari abaturage ba Kangondo bambaye imipira iriho teme yabo hari n'imiryango yindi itegamiye kuri leta igira imipira yanditseho teme yabo nkuko na leta nayo igira iyo muzangano yanditseho teme yayo ku bwanjye rero nkasanga ibyabaye nubwo ntarabisobanukirwa neza ariko kwambara umupira wanditseho amagambo runaka mu mategeko y'u Rwanda ntabwo bigize icyaha cyo kwigaragambya ese kwandika mu mupira ngo turashaka ubutabera dukeneye ubutabera ntaga hari byaba byagaragaye nkaho batawufite cyangwa batabwizeye kwizera ubutabera no kubugira ni ibintu bibiri bitandukanye muri rusange abaturage bafite inshingano zo kwizera ubutabera ariko ubutabera nabwo bukugombye noneho nabwo gutuma ibikorwa by'ubutabera byose bigomba gutuma umuturage nawe akomeza kubwizera bishatse kuvuga iki ubutabera nibubeho bushingire ku mategeko cyane yuko itegeko nshinga ryacu rirasobanutse neza ingingo ya 43 itegeko nshinga hari ibyiteganya iteganya ibiki iteganya ko ubutegetsi bw'ubucamanza ari wo murinzi n'ubwisanzure bwa rubanda wajya kugakarongo gakurikiyeho igateganya yuko iyo nshingano y'ubucamanza bwo kurinda ubwisanzure n'uburenganzira bwa muntu ubwo butegetsi bubukurikiza bushingiye ku itegeko nshinga n'andi mategeko ibyo rero bigata bihuzwa n'ingingo ya 49 ivuga ati uko biri kose buri muntu wese yo tuvuze umuntu harimo inzego za leta harimo inzego z'abikorera harimo n'abantu bafite inshingano zo kubaha itegeko nshinga ibyo bibiri bikurikije amategeko agakora kandi buri muntu wese akubaha amategeko ubutabera buba bwuzuye nkunganiza amategeko hari babiri bari bafatiwe kwa Kanyarutarama hari bane bari bafatiwe Kacyiru hari abandi bafatiwe panda gari bamanukana ifaria bamwambaye impira ndatambaye abandi barabirekura kuburanira itsinda ariko harimo bamwe badahari ubwo ntago rubanza rubarujemo icyuho icyuho cyo kirumvikana ariko hari by'amategeko ateganya ni ukuvuga ngo mu bantu bafashwe urebye ukuyemo uwo bita Shikama Jean de Dieu abandi bose nari mbahagarariye ugasanga rero kuba abantu bafashe kunganira badusobanurira bitandukanye guhagarara no kuhagararira umuntu mu nzira z'amategeko bitandukanye no kumwunganira kumuhagararira aba yaguhaye uburenganzira bwose
kubereka kwizeye wumva dosiye niye neza wumva ibimubereye mu mwara nabiganiriyeho mu buryo bwa ribwo bwose kamubwira ati rero mu rwego kugira ngo tutazagira indi minyishi mu rwego kugira ngo tutazagira byinshi duhomba nk'urugero impamvu zatuma nkungana nuko utaza amategeko indi mpamvu ya kabiri nuko utaba ufite umwanya indi mpamvu ya gatatu nuko wenda dosiye uba unyizeye yuko nshobora kuba nayisobanura cyane kukurusha icyo gihe umuburenganzira bwo kuba ari gihe nzagenda mu nyungu zawe ijana ku ijana nkakuburana cyangwa se nkagukurikiranira mu rwego rw'amategeko inyungu zawe nirangiza rubanza kugeza biterwa irangiza rubanza bisaba kugira ngo mpagarire umuntu mwirangiza rubanza bisaba ko aba yampaye icyo bita power of attorney cyangwa se dufitanye amasezerano mpesha bubasha icyo twita procuration bikagaragara neza yuko mu kumuhagararira hazaba ari mu nzira z'urukiko procedure judiciaire no kugeza kuri execution no kuvuga ngo ububasha bugomba kuba butondaguye bugomba kuba busobanutse mu ngingo zabwo zose bishatse kuvuga ko no kugera kwirangiza rubanza yabiguheriye ububasha n'uburenganzira naho nta kibazo cyabagihari hanyuma rero abo bafashe icyo twendaga kuvuga mu kwihangana hari cyo mwatubeje ngo kunganira kunganiraho ijana ku ijana ni ukuvuga ngo uburi kumwe n'umukiriya wawe uburi kumwe ni ukuvuga ngo hari ibyo abazwa agasubiza afiteho ubumenyi hari naho agera akavuga ati noneho nubwo nabivuze gutya ndumva ikibazo nta gisubiza hari ufite umunyamategeko mwunganizi na nyunganira cyangwa se nawe hagira ibyo avuga bituzuye mu rwego rw'amategeko ku buryo uburenganzira bwe yabubona tukamwungana mu rwego kugira ngo twuzuze imiboranire ye kandi ce mu nzira ziteganywa n'amategeko kugira ngo abone ubutabera birasaba ko baba bari furi cyangwa se batuje mu mutwe kugira ngo bikurikirane ugiye gukora iki kugira ngo aho batawe muri yombi ikiri hafi wumva ugiye gukora ni iki ibi abantu bataye muri yombi hari ntacyo nakora kugeza aka kanya keretse kuko dosiye yo gutabwa muri yombi na dosiye iri mu rukiko ndi kuburana ni dosiye ebyiri zitandukanye shobora kuba ndi kuburana hano mu rukiko ariko bitewe nuko yatewe muri yombi ku mpamvu zibiri hano cyangwa se ku mpamvu z'ubumenya mbonamo akaba yashaka undi mwavoka bishatse kuvuga iki rero bishatse kuvuga ko niba nyiyambaza ndinjira muri dosiye niba tanyiyambaza ntabwo mba afite ububasha n'inyungu zo kujya muri urwo rubanza ntabwo byaba ari dosiye imwe yagize ikishamikiyeho mu gihe baje kuburana bagafatirwa ko ibyo baje kuburana cyangwa uburyo babiburanamo bwatekera ikibazo ntabwo byaba bifitanye isano niyo byaba bifitanye isano ariko ni dosiye ebyiri zitandukanye hamwe ni mu nshinjabyaha ahandi ni mu butegetsi ubu mu rubanza tuburana ni ubutegetsi ahandi ni mu nshinjabyaha abantu baburana ni 28 twabonye bari mu matsinda abiri ikibazo nkubaza kiri ukubiri hari ku cy'amatsinda babiri kandi baburana ikintu kimwe ikindi kibazo ubushize mu cyumweru gishize narindi hano mu nama ntegura rubanza umujyi wa Kigali wahakanaga kuva ku wa mbere kugeza ku wa nyuma bose bavuga ko nta shingiro bafite mu byo basaba no mu byo barega uyu munsi habayeho gusaba ko habaho ubwunzi bwasabwe n'urukiko bwasabwe n'umujyi wa Kigali bwasabwe namwe cyangwa ni coincidence murakoze uvuga yuko ngo harimo ngo ni imanza 28 ziri mu matsinda abiri mu rubanza rumwe ariko harimo amatsinda abiri amatsinda kandi ukavuga yuko ngo ikiburanwa ari kimwe ndagira ngo nkubwire ko hari ikiburanwa atari kimwe muri ziriya manza urebye uko ziteye zirimo ibiburanwa bitatu harimo abasaba ko umushinga wateshwa agaciro kuko washaje bityo bakabaha amafaranga 5% y'ubukererwe n'ubusaze bw'umushinga n'ibindi bishamikiyeho hakaba abandi basaba yuko bahabwa icyemezo cyangwa se icyo bita resolution ya komite njyanama y'akarere ka icyahoze ari akarere ka Gasabo cyashyirwa mu bikorwa bityo
inzira zo kwimurwa zigakomeza ariko none bitewe nuko batinze imisi 120 iteganywa n'ingingo ya 36 y'itegeko ryerekeye kwimura abantu ku mpamvu z'inyungu rusange iyo misi kuba yararenze bakavuga ati noneho turasaba ko cyakemezo cyanjyanama cyo ku itariki 15 z'ukwa kabiri 2018 gishyirwa mu bikorwa ariko kuba ko mwanatinze none muduhe 5% y'ubukererwe nibindi bishamikiye uko urubanza ruba rufite ikiburanwa remezo kikagira nibindi bigishamikiye nk'ingaruka z'urubanza hakabaza abandi rero abandi basinya amasezerano yo kuzahabwa ingurane y'inzu ariko ugasanga amasezerano afite inenge inenge yihe umutungo n'uwabashakanye umutungo n'uw'umuryango ariko ugasanga umugore yaragiye asinyira inzu batabyumvikanyeho n'umugabo ubaka kanya utarasinye kuri ya masezerano akaba yareze asaba yuko ayo masezerano yateshwa agaciro ku mpamvu z'uko atakurikije ibisabwa bishatse kuvuga iki ayo masezerano kuba yarasinyenywe agatwara umutungo w'umuryango ntabwumvikane bw'abagize umuryango ari w'umugabo n'umugore by'ubwabyo bikoze icyaha ingingo y'150 y'igitabo cy'amategeko giteganya ibyaha n'ibihano muri rusange iteganya ko umuntu wese ugurisha ugwatiriza utanga umutungo w'umuryango mu buryo bwa ribwo bwose nta bidaturutse ku bwumvikane bw'abagize umuryango bivuze umugabo n'umugore abakoze icyaha ku mpamvu rero ntabwo ari amasezerano afite icyo bita validite ntabwo ari amasezerano yuzuye kuko impamvu zayo zigize icyaha bakaba bavuga ati naseswa ayo masezerano ubwo nsobanuye ubwoko bw'ibirego kugira ngo mutagira ngo ikiburanwa n'ikimwe ikiburanwa mugaragaje ko ari biri ugutatu impamvu rero harimo amatsinda abiri byagiye biterwa n'ababuranye abavoka bagiye bahitamo ko babafasha kuburana imanza niyo mpamvu rero hari abamisemo hari n'abandi bahisemo iriye groupe yindi ku kibazo kijyanye no kuba ngo mu ntego ya rubanza bavugaga ko umujyi wa Kigali bavugaga ko utsimbaraye ngo byo tuburana nta shingiro bifite namagambo y'umuburanyi hamerera avuga ngo si la primaire réserve la parole libre shatse kuvuga iki shatse kuvuga yuko nubwo waba wareza akaba ari inama ntego ya rubanza imiburanire ikandikwa ariko ntabwo bibujije yuko mu gihe uzaba ugeze imbere y'umucamanza mu magambo yawe udafite ibyo wahindura kuba rero uyu munsi muvuga ngo ese ngo ni umujyi wa Kigali ngo ninde oya ni inshingano z'inteko yiburanisha aho inteko yiburanisha itegetswe muri procedure civile pena civile administrative nk'iyi turimo umucamanza uyoboye inteko yiburanisha agomba kubanza kwibutsa abaturage abagaragariza ese mu by'ukuri birakwiye ko duca urubanza nta nzindi ziramubona byacamo kugira ngo ubu butabera mu bubone izo nzira nizi harimo kumvikana harimo ubuhuza nk'ubu bw'uyu munsi ibyo none nubwo itegeko ribiteganya gutyo ariko ntitwibagirwe yuko na gahunda politike y'igihugu cyacu iri ishaka kwimakaza ubutabera bwunga ibyo rero yari proposition y'urukiko ahubwo iraza isanga twese turi muri uwo murongo nako urukiko rurabiproposa n'ababuranyi bombi barabyemera ubu gisigaye rero bya bindi twemeye by'ubuhuza nibyo twatangiye bijyananirana tuzongera tugaruke tuburane urubanza rwacu nk'uko twarureze ariko ku ruhande rwanjye ibyabaye uyu munsi nibyo bifitiye inyungu abo mpagarariye abo nunganira ku mpamvu zigiye zitandukanye impamvu ya mbere ni uko umuturage atagomba kubuzwa uburenganzira kandi twizeye ko azabuhabwa impamvu ya kabiri ni uko
ubwo ubuhuza bwihuta kurusha urubanza. Ni ukuvuga ngo nitwumvikana icyemezo tuzafata kiturutse hagati yacu nk'ababuranyi kizaba ari icyemezo kidashobora kujuririrwa kiba gifatwa nk'urubanza rwaciwe ku rwego rwa nyuma. Yewe n'urukiko rukiguha rwakizeho kashe muruza ugasanga rero mu yari magambo ryahame ry'ubutabera tabera bwunga tabera butinze batari ubutabera byahita bigikemura byahita ni wo mwanzuro wakemura iryo hame wakwimakaza iryo hame kuko ubutabera butinze ntabwo bari ubutabera. Ubutabera bugomba kujyana n'igihe, ubutabera umuntu ku munsi kubako buba bugomba gutanga uburenganzira, uburenganzira kubako umuntu abuvukana ntabwo agomba no kubwamburwa mu gihe icyo ari cyo cyose. Bugomba nubwo byaba byageragejwe bugomba kumugarukira mu buryo budatinze. Tugasanga rero uyu munsi twebwe ku ruhande rwacu nk'ababuranye, haba kubo mpagarariye, haba no kubo nunganiraga, uyu munsi nashimye uburyo rwose procedure yagenze.